Karibu ku Gasusuruko TV, urubuga tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Tubanje kubasuhuza abakunzi bacu bakadasohoka, tunabashimira ko mukomeza kudukurikirana. Turabasuhuje aho muri hose, ku migabane itandukanye, mu ntara zitandukanye, mu midugudu itandukanye, mu tugari dutandukanye. Turabasuhuje cyane. Imana ikomeze ibaturindire, muri abantu b'agaciro kuri twebwe. Uyu munsi rero ngiye muri kumva ni Josiane Iradukunda nabateguriye video nkuko muri kubibona y'ukuntu wateka imegeri. Sinzi uko wazita mu rundi rurimi, nzi ko ari imegeri. Ni imegeri kandi z'umwimerere, nakoresheje amago z'inyarwanda, ariko ni z'umwimerere, ntabwo ari siriya z'intuburano, ni zimwe z'imeza. Niso nabateguriye aka ka video cyane ko impamvu nagateguye hari igihe dukurikirwa n'abantu bafite ibibazo bitandukanye. Ushaka kuba ufite ibibazo by'umutima, ibibazo by'imitsi yo ku bwonko, ufite ibibazo byinshi bitandukanye, imegeri zibasha kugufasha zikakorohereza. Ariko uburyo ngiye kuziteguramo ntabwo ari bwo buryo ushobora kuziteguramo uramutse ufite icyo kibazo. Ufite icyo kibazo wazifata ukazishyira mu isafuriya, ugashyiramo amazi, ugakatiramo pavuro n'igitunguru, ugashyiramo umunyu, ukazirya zimeze gutyo. Ariko noneho ngiye kubereka ubundi buryo ushobora kuzirya zikaranze, ukazirisha ubugari, umuceri, ibintu nk'ibyo. Mbese niko ngiye kubibereka, ariko ubaye wazibona zagufasha no kuri icyo kintu nkubwiye, ukazirya uzitogosheje zitarimo amavuta, zitarimo n'ikindi kintu. Reka rero dutangire. Nkwibutsa aho mushyashya, kanda subscribe, noneho nurangiza ukande no kuri like, uduhe igitekerezo cyawe, unasharinge izi video zacu niba ubona ko ari nziza. Turabikunze cyane kandi mukomeze kugubwa neza. Reka dutangire. Tukwibutsa aho ufite amakwe, ufite ikirori gitandukanye, duhamagare utubwire tuze tugukorere akazi kose ko guteka n'ibindi byose wakenera ubona bijyanye no kugasusuruko. Izo serivisi twazikugezaho kandi ku buryo bworoshye. Kadushyiremo amavuta, urashyiramo n'igitunguru cyacu. Turashyiramo na pavuro. Reka dushyiremo sositomate yacu. Reka dushyiremo umunyu. Turashyiramo utunyu gake gashoboka. Ako byaterwa n'uwo ukunda. Tugiye gushyiramo za megeri zacu. Ibi ni ibintu byimeza, ushobora kubibona ahantu hose, ariko nyine ziba zigoye kuboneka. Icyo mvuga kuzibona ahantu hose zishobora kuhamera, icyo mvuga ushobora kuzibona, kandi zikagira intungamubiri nyinshi cyane, nyinshi cyane. Ikindi nababwira ku megeri, ushyiramo amazi asa nkaho ari makeya, kuko ubwazo zigenda zibyarira amazi. Kandi nibutsa ku muntu waba ufite ibyo bibazo navuze mbere, wagerageza ukazishaka ukazikoresha muri ubwo buryo mbabwiye bwo kuzitogosa, zirafasha cyane. Murabona ko ubwazo zitangiye kwibyarira amazi tutaranashyiramo n'amazi, murabibona. Bagerageza akabereka, ziri kwibyarira amazi ubwazo, wagira ngo twashyizemo amazi. Tugiye gushyiramo amazi make rero, kuko ubwazo zirakomeza zibyarira amazi, zasifitemo amazi mo imbere. Ngashyiramo agakombe n'igice k'amazi gatoya. Noneho turapfundikira, nabwo ntabwo zicanira igihe kinini, turaterekaho, nizimara kubira duhite tuziteruraho. Turi kubyarura, byahiye ko nabibabwiye ntabwo uzitinzaho cyane.
Mwakoze kubana natwe mwebwe mwabanye natwe muri iri funguro ryo gutegura imegeri. Murabona ko bimeze neza, isosi isa neza, iraryoshye, namwe mwayitegurira. Rero Imana ikomeze ibarinde, kandi aho muri hose turabasuhuje, kandi dukomeza kubashishikariza kureba Gasusuruko TV, n'ahantu tugira ibiganiro bitandukanye kandi byiza. Imana ikomeze ibarinde, turi kubategurira ibintu byinshi byiza, aho ushobora kwihangira umurimo, aho ushobora kugira icyo ubyaza, ibintu biri mu rugo iwawe bidafite agaciro, byose turabikora. Rero Imana ikomeze ibarinde, njyewe na Rishosiyani iradukunda, wabagezagaho iki kiganiro. Bye.